Nikayo cyane kuri channel nishimiye kubagira uyu munsi niba aribwo bwa mbere uje kuri channel karibu cyane uraje wisange ugubwe neza kuko dukunda abantu bashyashya cyane kuri channel nta kinezeza cyane nk'iyo wiyumvamo urukundo k'undi muntu wagira amahirwe nabwo ukabona yuko uwo muntu wakunze mu by'ukuri akweretse urwo rukundo aruguhaye nawe mukarusaranganya nta kintu kinezeza nk'icyo ngicyo iyo wiyumva yuko ukunzwe kandi mu by'ukuri ariko noneho hari abantu bakundana ariko mu by'ukuri bakabigira ibanga muri bo bakagira nk'amasonisoni yo kugira ngo babyerekane uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nkwereke uburyo agukunda ariko muri makeya ntabivuge ntabikwereke ariko akaba afite ibimenyetso simusiga bikwereka yuko mu by'ukuri agukunda ariko akabihisha akabigira ibanga muri we. Ibi bintu rero tudatsinze reka mbereke uko biba bimeze. Murahorana kenshi atitaye ku kintu waba urimo urakora icyo ari cyo cyose. Ushobora kuba se urimo urakora imisatsi kuri salon, ushobora kuba se urimo urakora activities zitandukanye. Uwo muntu tujura aba ari iruhande rwawe. Uwo muntu mu by'ukuri yiyumva happiness ye ya mbere ari uko akuguma iruhande. Mu by'ukuri hari ikintu kimuhishe mu mutima ariko adashaka kugira ngo yerure akikubwire. Icyo kimenyetso rero ni cyerekana abantu bakundana akenshi ariko kubigaragaza bikabagora. Ikindi kintu rero kizakwereka yuko uwo muntu mu by'ukuri afite urukundo nubwo atabikwereka, ni wowe muntu wa mbere uza muri byose mu buzima bwe. Navuga yuko niba hari ikintu ashobora kwipriva kugira ngo abone yuko yakugeraho, yaba ari iruhande rwawe. Reka tuvuge nko kuri lunch azagerageza mube muri kumwe nawe, mugiye kurya saa sita muri kumwe nawe, nimugoroba muma movies, mbese muri makeya ibintu bye byose aba ashaka kugira ngo abe ari wowe uza mbere muri gahunda ze zose. Uyu muntu rero ahora akubwira gahunda ze zose umunota ku wundi, icyo arimo arakora, ibyo yayiriwemo, aho agiye kujya. Reka tuvuge ngo mfite gahunda nimugoroba, mfite appointment, ndaza guhura n'umuntu. Utamubajije n'ikintu tujuru azaguha gahunda ze zose. Akubwira ati uyu munsi mfite siporo, ndajya gukina basket, uyu munsi mfite baba baba ba, ibintu mbese gahunda ze zose aragerageza akazi kubwira kujya kugira ngo ube update umenye buri kintu cyo ari cyo cyose aho aherereye ndetse n'ikintu arimo arakora. Uyu muntu rero ikindi kintu kizamuranga kiri deep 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 cyane, ushobora kwitondera amagambo akubwira toujours uyasanisha n'ibikorwa bye aba agukorera. Niba akubwiye ikintu kwake sasa icyo kintu agomba kugishyira mu bikorwa. Ntago avuga ikintu ngo aze kwivuguruza akubwira ati oh nabyibagiwe cyangwa byagenze gute. Icyo kintu yakubwiye agomba kugishyira mu bikorwa nkuko aba yabikubwiye ndetse akabishyiramo, kuko ashaka kugira ngo wowe ubwawe umurebe nk'inyangamugayo, umwigeho, umenye ikintu kiri mu mutima we, umenye icyo ashaka. Nubwo bwose atakikwerurira ngo akikubwire, ariko aragerageza mu bikorwa bye urabibona yuko kuko mu by'ukuri agukunda. Uyu muntu ntago ahisha umubano wanyu mu bantu, mu by'ukuri agaragaza buri kintu cyose uko kimeze. Reka tuvuge niba ari poste ashyira kuri social media ze, kuri WhatsApp, kuri Facebook, kuri Instagram, mu by'ukuri aragupostinga cyane akakugaragaza. Si wa muntu uvuga yuko apostinze abandi ariko wowe akagusiga iruhande. Buri munsi uba uri mu mafoto ye niba yabigaragaje kugira ngo bose bamenye icyo uri cyo. So mu by'ukuri nubwo abikora uko nguko ariko ntabikwereka, ariko iyo sinya bari gukora yo kugupostinga mu bintu bye mu ma social media, ku mastati ye ubugaragara kenshi, ni message abashaka kugira ngo yere abantu uwo uri we kuri we. Uyu muntu aragukumbura cyane iyo mutari kumwe. Iyo mutari kumwe abura amahoro, ugasanga ni wa muntu wirirwa kohereza message, wiriwe gute, umeze gute, ese ahuri umeze gute, ukabona mu by'ukuri akwitayeho cyane nubwo mutari kumwe, ariko akakwereka yuko urukumbuzi rumumereye nabi nubwo mutari kumwe ako kanya. So okay, ni nyinshi cyane nkuko muzibona namwe. So iyo azikweretse nkuko nguko ya ni ikikwereka yuko kunda, ariko mu by'ukuri kubikugaragariza akenshi bikaba bimugoye, akaba ari shy.
bibaho cyane yuko umuntu atagaragaza amarangamutima ye, ariko mu by'ukuri iyo ubonye ibikorwa bye ndetse n'ibyo avuga akenshi bijyanye ya aho ngaho kabisa, haba harimo ikintu nyacyo. Uyu muntu anezezwa cyane iyo abonye yuko unezerewe, hari ikintu kikunejeje, hari umuntu wo muri family ukubwiye ngo haratwite se, bakubwiye ko bari bafite plan yo kujya muri vacation, uri excited kumva iyo nkuru yuko akubwiye, ukabona nawe muri makeya murafatanyije uwo munezero, uranezerewe nawe aranezerewe cyane, akumva yuko happiness yawe niyo ye. Mu by'ukuri icyo ni ikimenyetso, si musiga kikwereka yuko hari ikintu kiri mu mutima we ashaka kugira ngo urebe. Ahangaha kandi nakongeraho, uyu muntu akenshi iyo mu byuti iki kintu ntago ngikunda, ntago nkunda yuko ibi bikorwa gutya na gutya, uwo muntu aragerageza cyane icyo kintu wamuhayeho remarque akakigendera kure, ahubwo akiga gukora ibintu byiza byinshi abona yuko bikunezeza, kugira ngo uwo mubano we ntatume ujya kure, ahubwo akagumya ari iruhande rwawe, kugira ngo nubibona ibyo bikorwa byose ari gukora ni effort ikomeye cyane, ariko ashaka kugira ngo wowe nyine ubirebe, wumve yuko koko mu by'ukuri afite urukundo muri we, kandi akeneye kugira ngo nawe ubwawe urumuhe back. Mu biganiro bye cyane uzabona agushyira muri plan z'ubuzima bwe cyane, uwo muntu mu by'ukuri azakubwira ati ese niki ubona tufite mu myaka itanu iri imbere, ese muri we muri makeya uzumva ashyira mwembi mu biganiro aho kugira ngo we wenyine yishyire ku giti cye. So uzumva avuga ati twe, aho kuvuga avuga ati njyewe ku giti cyanjye ndabona ndashaka kwimukira se Kayonza, ndashaka kwimukira se Gisenyi. Ubona ibiganiro bye tujuru agushyiramo muri plan yo muri future, uko ni ukuvuga yuko hari ikintu ashaka kukubwira ariko muri makeya ari shy, afite isoni yo kubivuga ngo abyerure, ariko muri makeya ya aragukunda n'umutima we wose. Uyu muntu ashyira imbaraga ze nyinshi cyane cyane mu relationship yanyu, ukabona yuko akora effort muri buri kintu cyose, akirinda ikintu cyakubabaza, hari imbaraga nyinshi cyane ubona yuko ashyira muri iyo relationship yanyu, kubera yuko akeneye yuko ubibona nawe ubwawe kugira ngo bigumye bijye imbere. So utwo ni utuntu rero nakubwira umukunzi yaba afite, ariko muri make afite ubwoba kugira ngo abikwerurire, ubwoba bwo kugira ngo abikwereke, ariko niba ubona utugeste utwo tumenyetso nk'utwo ngutwo, ya ni ikikwereka yuko mu by'ukuri hari umubano nyawo nyakuri ashaka kugira ngo mugereho mwembi. Ngibyo rero ibyo nashaka kugira ngo mbagezeho uyu munsi, kugira ngo uvumbure cyangwa se urebe nibiki uyu muntu arimo aranyereka, behavior ze zihagaze gute, behavior ze cyangwa se imico ye, uburyo yigaragaza kuri wowe bishatse kuvuga iki. So nubona umuntu ugaragaza utumenyetso nk'utwo ngutwo mberetse, ni ukuvuga ko mu by'ukuri afite urukundo muri we akeneye kugira ngo urebe, kugira ngo ufatanye mugere kure cyane. So nubona umuntu nk'uwo nguwo ntuzamwime chance, kuko aragukunda by'ukuri kandi uzamufate cyane, ukomeze ntuzamureke ngo agende. Alright, so nizere yuko haruwo iyi video igezeho kandi imufashije cyane, naho ubutaha rero Imana ibarinde cyane aho muri hose. Bye bye.